Ese ibi bintu biri buze kuba byagenda bite? Mika akomeje kuba yahura n'ibibazo, aho mubona ko nubwo yari agize amahirwe akaba asohowe muri kiriya cyumba, aho mubona ko Dani yari amusohoye muri kiriya cyumba, ariko akaba agiye kureba umwana we ngo nawe musohokane, akaba amubuze. Ese ibi bintu muri kubona biri buze kuba byagenda bite? Mika ko akomeje guhura n'ibibazo, agire kuba yari yarafungiwe muri kiriya cyumba, n'aho asohokeye agize kuba yabura umwana we, aho mubona ko rwose ari ibintu bibabaje cyane. Murabona ko ari ibintu bimubabaje, aho mubona kose ko afite agahinda gakomeye cyane. Reka nsabe weho ugeze kuri channel bwa mbere kuba wakanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu muri ibi biganiro. Uyu ni wa mwanya rero wo kuganira kuri filime yacu, tuganira uko yagiye igenda ndetse n'aho igeze, tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba, aho mubona ko rwose ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane. Ese guys, muratekereza noneho Dani ari buze kuba yabigenza ate, ko mubona ko umwana abaye yabura, aho mubona ko rwose Miki umwana we amubuze, nubwo yari agize amahirwe akaba asohotse, ariko murabona ko rwose ibintu bikomeje kumubabaza. Ese Miki naza kuba yahura na Niki, muratekereza ibintu byaba byagenda gute? Bose nibaza guhurira kwa Dani icyarimwe, murabona Dani ari buze kuba yabigenza ate? Ibi bintu rwose ko mubona ko bikomeye. Noneho Miki umwana ko ari we wagiye kumuhisha, noneho muratekereza yaba afite uwuhe mugambi, ko mubona ko rwose umwana ari we wamutwaye, akimara kumenya ko Dani yamwibye urufunguzo mu gakapu ke? Mubonye ko rwose yahise agenda n'uburakari bwinshi, umwana akaba yahise amushimuta, na n'ubu ngubu tukaba tutazi ahantu yamushize. Ese ibi bintu biri buze kuba byagenda bite? Ese ko tuzi ko Niki ari umugome, uriya mwana ntari buze kuba yamugirira nabi? Reka mbasabe kugira ngo dukomeze dukande subscribe kuri channel, kugira ngo tujye dukomeza kubana gatanu kuri gatanu. Ese murabona rwose Miki azaba yabona umwana we bigenze bite, ko mubona ko rwose bimubabaje cyane? Murabona ko rwose no gusohoka byari bibaye byabagora, aho mubona ko rwose Jeff yari abafashe, aho mubona ko bari bagiye gusohoka, bakaba bari bagiye guhita bahura, ariko mubonye ko bamucitse. Ariko nubwo bamucitse rwose, Miki akaba umwana we yamubuze. Ibi bintu rwose murabona ko bimubabaje. Ese biraba byagenda bite? Ese murabona rwose Miki agahinda noneho katagiye gukomeza kuba kamwica? Ese Niki ibi bintu arimo akorera umuvandimwe we, murabona ari byo, kuba rwose ari we wajya gushimuta umwana we akaba yamuhisha, kandi Miki ari we wari waramutabaye, akaba yaramushakiye umuganga, akaba yaramuvuye, ndetse akava muri kiriya cyumba, akaba yanamufasha akajya mu cyimbo cye, akaba ariwe wari ufungiye muri kiriya cyumba? Ariko Niki rwose akaba akomeje gutsimbarara, akaba atakomeje, akaba atari kwibuka ineza Miki yamugiriye, wenda ngo abe nawe yamwitura. Ese iyi myitwarire Niki yakomeje kugaragaza, murabona koko ariyo? Ibi bintu rwose amaze gukora, murabona ko rwose ari ibintu bibabaje cyane. Ibintu akomeje gukorera umuvandimwe we rwose ntago yakagombye kuba bimukorera, kibaye atekereza neza, ngo atekereze ukuntu umuvandimwe we yamwitangiye, ngo nawe abe yamwitangira. Ese noneho Jeff na mama we bo biraba byabagendekera bite noneho, ko kababayeho? Ibyo bigize byose, imigambi yose bagiye bapanga, noneho kibapfubanye. Umukobwa Miki bari barafungiranye muri kiriya cyumba, noneho kabaye yabacika, bari buze kuba babigenza bite? Bari buze kuba babigenza bate? Ibi bintu rwose murabona ko ari ibintu bikomeye cyane, aho mubona ko rwose bashobewe, babuze epfo na ruguru. Murabona koko ibi bintu bari buze kuba babyikuramo bate noneho, ko bigenje ko bari barafungiranye, uyu mukobwa akaba bacitse? Ese bari buze kumenya ko ari Dani waba wamutwaye? Ese Miki ari buze kuba yabona umwana we gute? Ese noneho Niki we? Ari buze kuba yabwira Jeff ndetse na mama we ko ari Dani watwaye Miki. Ese ibi bintu muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Reka nshimire wowe twabanye kuva ku itangiriro kugeza ubu ngubu, tukaba tukiri kumwe 5 kuri 5. Nsaba wowe utakanze subscribe kuri channel, uyu ni wo mwanya mwiza wo kuba wayikanda kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro. Reka rero mbashimire, mbasaba gukomeza gukurikirana ibi biganiro. Ndabakunda cyane. Ciao ciao, naho mu bindi biganiro.